Mwaramutse neza nshuti z'urubuga hakurya y'ubuzima. Uwiteka abahe umugisha abarinde, Uwiteka abahe umugisha abamurikishirize mu maso he abagirire neza, Uwiteka abahe umugisha abarebe neza abahe amahoro. Bavandimwe, tumaze iminsi twiga ibintu byinshi bijyanye n'amategeko arindwi yatuma utsinda mu mwuka no mu mubiri, nkavangamo n'indi miburo, ariko nagira ngo bavandimwe ngire akantu mvuga ku byo nababwiyeho by'umuburo bijyanye na manipulation mondiale cyangwa se na conspiration, l'ancienne conspiration, kuko cyangwa se ubugambanyi bwa kera abana b'umubi bateguye hashize ibinyejana byinshi babiteguye mu buryo bwo kugira ngo babashe kurimbura abana b'umucyo. Izi ntambara mubona zagiye zibaho, yaba iya mbere yaba iya kabiri, yagiye itegurwa, byarateguwe bishyirwa mu bikorwa. Izi ntambara mubona ziba mu burasirazuba bwo hagati zagiye zitegurwa zishyirwa mu bikorwa. Intambara mubona ziba mu bihugu byacu na za jenoside ziba hirya no hino no mu gihugu cyacu hano, uko byagenze murabizi, byose ni ibintu byateguwe bishyirwa mu bikorwa. Ikintu nababwira nta jenoside n'imwe iba itateguwe n'umubi mu rwego rw'isi. Ntimuzagarukire aho ngo muvuge ngo ni byabaye au niveau national. Oya, burya ijya gutangira ibikoresho byose byegeranyijwe, amahema y'abazahunga yageze aho bazahungira, imiti bazanywa mu nkambi, ibiryo bazarya, uko bazapfa, uko bazabaho, uko bazagaruka, uko bizagenda, uko byose ni ibintu biba biteguye, mutazabireba mu buryo buri hafi. Oya, ni muri urwo rwego n'ibintu bijyanye n'indwara z'ibyorezo mubona ziza nka za covid, nk'uko nabivuzeho, byateguwe kuva kera, byateguye kuva kera. Ariko noneho dukunze kwibaza tuti ese ni igiki umuntu yakora, nabikora gute? Ntabwo ijambo rivuga ngo ubwami bw'ijuru cyangwa bw'Imana Data buratwaranirwa, cyangwa aho bavuga ngo intwari zarananiwe intwarane zibugishamo imbaraga. Iyo bavuga yuko intwarane zibugishamo imbaraga, ntabwo c'est pas du jeu, ntabwo ari imikino, donc ni implication totale de l'âme, de l'esprit et de la matière cyangwa se du corps. Bivuga ko umuntu agomba kubijyamo wese mu guharanira ubwami bwa so. Niba uzi neza yuko gupfa ari ugusubira mu rugo, niba uzi neza yuko urupfu antake, urupfu rutariho ahubwo hariho gusubira mu rugo, niba uzi ko uri umwana w'Imana, niba uzi ko wabyawe utaremwe, niba uzi yuko ugomba gusubira mu rugo, ubizi, ubishaka, uzabikorera, uzabiharanira kandi uzabitwaranira. Ibi ngibi nibyo njya mvuga yuko ntawavutse iki gihe woroshye, kuko abavutse muri kino gihe bose ni abarwanyi cyangwa se n'ibigwari, n'ibintu bibiri. Ibi bintu muri za 80 na kangahe ubwo nabyumvaga ndi nkiri mutoya, mu rugo bakundaga kuvuga ngo abazaba bariho icyo gihe bazaba bafite ibibazo, bazababara, bazajya babategekesha ku
kubayobora batabari iruhande, ntibaze ukuntu ibyo bintu bizashoboka bikanyobera, ariko niyo si ndimo uyu munsi. Rero ubwami bw'Imana, ubwami bwa Data wa twese kuba butwaranirwa, bivuga gutwaza ni hahandi uba uzi ko ugiye guca hariya ariko kuri we hasigaye ubuzima, nicyo bivuga. Ntabwo bivuga kujenjeka ngo reka ndengere umubiri, ngo reka ngere guteba abandimwe. Ndagira ngo icyo kibe kiriya muri bino bihe. Ufite imbaraga azatambuka, uzibara nk'utazifite azagumaho. Ibyo kuvuga ngo zicara nsenge, ibyo ngibyo n'abambere barabikoze kandi baratsindwa bamwe na bamwe. Ibyo ngibyo iyo ufite task ugomba gukora, iyo ufite umurimo ugomba gukora, donc urawukora cyangwa ukakunanira. Naho kuvuga ngo niba baguhaye uruharo cyangwa se baguhaye icyate bakakubwira ngo wowe urakora hariya, warangiza ukavuga ngo ndasenga birikora, ibyo ngibyo uribeshya cyane. Sinzi ibyo gutekereza uko bimeze, ariko uba wibeshya. Umurimo ni umurimo, inzira ni inzira, gukora ni ugukora cyangwa se kunanirwa ni ukunanirwa. Ibi bintu bya covid nagira ngo mbabwire yuko nafungaga imashini, harakonje, gusa 9 niko zimera. Nagira ngo mbabwire yuko ibitabo bivuga ijambo ry'Imana byavugaga yuko igihe nikigera abantu bagomba kuzava mu mijyi bakajya mu mashyamba, mu byaro, bagahinga, bakabaho nk'uburyo bwa kera. Bavandimwe, uyu mwanya ndimo mvuga ibi ngibi murumva byoroshye kuba mwugumye aho ngaho, kuko turimo dushaka ubuzima tugira gute, ariko inzira nimara gufungana abenshi baziyahura bavuga bati kuki ntasohotsemo mbere. Ibyo bizatuma bamwe bajya muri iyo systeme satanique bayigishemo imbaraga cyane, kubera ameritume, kubabazwa nuko batagisohotsemo, navuga ati okay byarangiye negimo none kangigemo none, ahubwo bahindukire barwanye ababashije kuyisohokamo, basa nk'abafite ishyari kubera ko babashije kuyisohokamo. Ntabwo ari ibintu bikomeye gushakisha ubuzima hanyuma wabona hari ibigushokeye ukagonda akazu k'icyumba na salo hariya mu cyaro n'ako gasambu ukabaho. Ahangaha bavandimwe, iyi intelligence artificielle bashaka gushyira mu bantu babinyujije mu ngingo z'iyi ndwara yadutse cyangwa baremye, niyo izatuma bakuyobora bakagushyira icyapa mu kiganza utanabona, bakagushyira ikindi mu gahanga, ubwo ukaba uhuye n'uruva gusenya. Iki gihe mbivuga, uburyo bwo kubikora burahari. Abantu mukwiye gutangira mugakora amashyirahamwe, mukwiye gutangira mugakora ubu ngubu kubabwira ngo mukore amashyirahamwe, mwishyire hamwe, mutangire murebe ko twasohoka mu isi, murumva byoroshye. Yewe ndi kubivuga ariko bikabageraho mwumva bikomeye bingana umusozi, nabyo nuko. Ariko mu minsi mike iri imbere, ibintu byose nibimara gufungana nibwo muzamenya icyo navugaga, ni nabwo muzabona uburemere bwacyo. Gusa jyewe mu gihe cyanjye, Uhoraho abirebe manitse ukuboko kw'iburyo, nzaba narakoze icyo natumwe gukora. Ndabibabwiye, nimusohoke, inzugi z'ikuzimu zitari zafungwa. Nimusohoke, inzugi z'ikuzimu zitarafungwa. Ndabibabwiye ngo nimusohoke, inzugi z'ikuzimu zitarafungwa. Ntimundakarire, ntimubifate nabi, ndavuga
ibyo mugiye kubona. Ndavuga ibyo mugiye kubona. Nibamara kugushyiraho icyo kimenyetso, nibamara kugufungirana, nibwo uzabona icyo navugaga. Uzavuga uti niyo ngenda n'amaguru ntacyo mfite, nkabaho nsabiriza ariko nkasohoka. Ntakiruta ubugingo, ntakiruta mu bugingo. Ahangaha niho conviction cyangwa se kwemezwa muri wowe yuko uri umwana w'Imana, kwemezwa yuko nta rupfu ruriho, kwemezwa ko ugomba gusohoka mu mwijima ukajya mu mucyo. Aha niho bigiye kugaragarira, kuko ubyemera nyakubyemera azabishyira mu bikorwa, asohoke mu isi, ariko bizananira gusohokamo. Donc soit azaba ya conviction ntayo yagize no kubyemera no kubyizera, soit azaba yabaye umunyabwoba. Aho un bon attendeur salut. Ibirimo bitegurwa ni birebire, abazungu barimo baragerageza nk'uko nabiberetse ku tuvideo bari muri groupe za Telegram. Abazungu barimo baragerageza kutuburira, barimo baravuga ibyo bagiye kudukorera, barimo baravuga uburyo uko bagiye kutumara. Ndagerageza kubibereka nk'uko nanjye uko bingeraho biturutse n'ahandi. Mubisangize bagenzi banyu, mukora umurimo, Uwiteka Yesu azabibukiraho. Ubu ngubu indege, amato, byose n'uwo muryango witwa yuko ushinzwe guha abantu inkingo n'ibiki, bafatanije n'abo bandi, barimo baradeployinga imiti yabo y'urupfu, barimo baradeployinga uburozi bwabo kuza muri Afurika. Nyuma n'abayobozi ba Afurika nabo bakabyakira, bapfa kubaha amafaranga bashyira ku makonti yabo, bakayinuko. Ibyo ngibyo abaturage babo ntacyo bababwiye, ntacyo bavuze, ariko bibagiwe yuko ayo mafaranga mu gihe gitoya bazayakwa, bisange muri ba baturage, nibwo bazamenya icyo bakoze. Icyo gihe b'abaturage bazabashishimura bazima. Ibyo mvuga ndabizi kandi muzabibonesha amaso abavandimwe. Ndababwiza ukuri imbere y'Uhoraho Data Imana isumba byose. Aho hari ku ruhande rwa COVID, ndashaka kwigarukira mu buzima busanzwe bujyanye n'imibereho y'umuntu n'undi. Muvandimwe, iyo ubana n'umuntu hari ibintu bishobora kukubangamira. Nababwiye uburyo hari korogate zibica imitekerereze, zikica grande pineale yanyu, n'ijisho rya gatatu rigafungana. Korogate zirimo fluor, cyo narabibabwiye. Nababwiye na korogate yitwa Erigedium. Erigedium ni korogate nziza ituma bya bindi byo kwica hypophyse na grande pineale yawe bitabaho. Ariko noneho hari n'igihe uba uri umugabo wakuriye mu mirimo, wagize gute, ukagera gutya wazamura ukuboko, umuntu akagira ngo ni inzira y'ikuzimu bafunguye, hakazamuka umunuko utoroshye. Hari igihe uba uteye ukuntu, wajya ahantu ugasanga bafite itapi mu nzu, wavanamo inkweto, abo mu nzu bose n'abanzi bakabihirwa, ukanabibona ukabura icyo ukora. Ukuntu se uba ufite n'ikintu kikunukaho umubiri wose cyitwa igikara. Hari ukuntu se nuko. Mpereye mu by'amenyo rero, kwa kundi umuntu avuga ukagira ngo ni imiranzi y'imishishwe iri aho ngaho, za korogate nk'izo ngizo zirabikora, koza mu kanwa ntihanuke. Ariko tugiye ku bintu bijyanye no kunuka mu kwaha, wakora iki? Niba unuka mu kwaha ukaba uri i Kigali cyangwa ufite ariko watume i Kigali, uzatume amavuta ya koko, huile de coco cyangwa amavuta ya koko bateka. Ayo mavuta urayafata, ugafata akayiko gatoya ukakagabanyamo kabiri, ufata akayiko kakandi gatoya bahisha abantu umuti, ugashyiraho amavuta, ukadaha kuri ayo mavuta mu gikombe barimo. Ubwo birumvikana uba wayaguze,
muri za supermarket cyangwa alimentation nyinshi ayo mavuta abamo, hanyuma ugakaraba, wamara gukaraba ugafata akayiko gatoya akayadaha, agace kako kayiko kagasiga mu kwaha n'akandi gace kagasiga mu kundi. Ubwo rwose nta bintu by'umunuko kandi bimara iminsi nk'ibiri byaragiye unakaraba bikagenda. Ikindi ushobora gukora ni ugufata indimu, hanyuma wamara kwiyuhagira, niba ufite igikara fata indimu hanyuma uyikamure ujye ukwiyuhagira, numara kwiyuhagira wisige amazi y'indimu. Amazi y'indimu ku mubiri araryana ariko avanamo wa munuko kandi arapenetra akengera hose. Indimu rero ibishishwa by'indimu ubikubisha mu kwaha ukahakuba cyane, hanyuma hashira iminota nka 30 cyangwa 40 ukaza gukaraba mu kwaha indimu ikavamo. Yego, ubwo ikijyanye n'igikara no kunuka mu kwaha biba birangiye. Abantu munuka mu birenge abenshi nabonye ari n'abanywi b'inzoga, mujye mugura vodka Stolichnaya iriya y'Abarusiya, ni number 1. Stolichnaya iyo vodka burya ya mbere, hanyuma ufate vodka ushyire kuri mushwari uyihanaguze mu birenge byawe mbere yo kuryama. Zambwira uti iyo vodka yabipfuye iki, yakujya bipfuye ubusa. Komeza unuke mu birenge, vodka uyinywere, c'est very simple, biroroshye. Yego, ariko aho uzajya ujya ukavanamo inkweto, amazuru bakayazamura bakayageza mu gahanga, n'inkanyari ikabaza mu gahanga kurusha y'ingagi ziba mu birunga, banukiwe nibwo uzamenya uko urimo uroga abantu. Ariko uguza ako kavudoka hanyuma ugakora umuti ntacyo byaba bigutwaye kandi wabanira abantu amahoro. Nagira ngo mbwire abadamu yuko izo za microgino nibyo bishinge mufata bituma munuka mu myanya yanyu y'ibanga, kandi iyo unuka umugabo wawe ajya gushaka ahahumura. C'est tout à fait naturel. Ntukajye munukira abagabo banyu mufata ibyo bintazi babarogesha kugira ngo za divorce zibe nyinshi, umugabo ajye mu ndaya hamuryohere, agute wowe n'abana yigendere. Umugabo nuko nguko duteye nuko. Nifata izo microgino zituma munuka mu maguru. Ibisabiko narabibabwiye, abari i Buraya mufite burya i Buraya haba ibyatsi byinshi, ahubwo nuko gusa kubimenya amazina cyangwa kubimenya uko bisa bitoroshye ku bantu batabimenyereye. Ndimo ndashaka uburyo nabona igitabo, cyo mfite ntabwo gihagije. Hari igitabo nashaka gutuma donc ushobora kuzakibona Ndare Vosges cyangwa se Auvergne, muri Auvergne aho ngaho France, muri Auvergne no hatuye. Hanyuma rero ni igitabo kinini kigiye kirimo ibimera n'amafoto yabyo, hanyuma noneho nkazagenda mubwira uburyo mukora ibyo bisabiko. Aho ngaho i Buraya buri imiti myinshi cyane irahaba mu mashyamba yaho kurusha ndetse na hano muri Afurika. Icyo kintu narakibonye, kandi abazungu benshi bazi ibintu by'ibimera n'ibyo byatsi kuturusha, kuko babanje kubitubuza barangije barabyikorera. Icyo gihe rero nzagenda mbabwira uburyo mukora ibisabiko, imikararambya, ibiti bita umutu, ibiti byinshi, ibishishiro, kugenda ubivanga mugakora ibisabiko, imyanya yanyu y'ibanga ikabobera kandi ikoroha ntibe urutare, kandi noneho mukagira no mukagira mu nda horoshye ku buryo ibyo abagabo bakenera babibona. Nuko ikindi kintu nagira ngo mbabwire, mwirinde. Niba urwaye ukajya muri farumasi, burya mu miti muri farumasi bagira imiti y'ubwoko bubiri. Umuti wa mbere
ni uwitwa generique, akenshi uba ugura makeya. Umuti wa kabiri ni specialite. Niba ufite amafaranga jya ugura imiti ya specialite, ni imiti myiza, iba ifite ingaruka mbi nkeya kurusha generique. Generique akenshi ni imiti ikorerwa muri Afurika no mu Buhinde, aho ngaho ni imiti ubuziranenge bwayo burakemangwa. Rero mujye mugerageza mugure imiti ya specialite. Icyo gihe urugero, niba amoxicilline ya generique wishaka urasanga igura 1000, ariko specialite umuti unywa ntukugira ingaruka ukaba wajya no ku kazi ugasanga amoxicilline ya specialite iragura 5. Uyafite rero wagura uwo muti wa specialite, wenda brushette yo munsi ukayireka n'iryo cupa, ariko ukagura umuti utakugira ingaruka. Mujya mubona hari qualité igura 2500, hari n'igura 600, zifite aho zitaniye kandi zose zitwa qualité. Donc ikintu akenshi ubona kigura makeya akenshi kiba gifiteho n'ingaruka nyinshi. Aho ngaho mvuze mu buryo bwa kiganga. No muri la pharmacopée, imiti yose igura makeya burya ifite ingaruka nyinshi ku mubiri wawe. Nabwira abantu kujya mugura agati kitwa tetracycline, kakandi kamavuta bashyira mu maso, mukabugura mukabubika. Ndabibasabye kugura kamwe kagura 300. Abo muri farumasi mbakoreye umuti, ariko muhure ntabwo nza kubishyuza. Ako gati ka tetracycline abana barwaye ibibyimba, abana kavura ibintu byinshi, ni antibiotique iri naturelle ifite imbaraga isigayeho. Ntabwo ivura infection interne, ariko ibyo umuntu arwaye kuri za derme, epiderme n'ahandi gashobora kubikoraho. Ni keza cyane, mujye mukagira. Non seulement gashobora no kukuvura amaso, ariko ushobora no kugakoresha nka rabero niba ufite iminwa ikunda gusatagurika, ukajya ugasiga ku minwa, karafasha. Hari umuntu inshuti yanjye ukunda kugakoresha, nabonye ari umuhanga, sinzi uko yabimenye, ariko ni umuhanga, namushimye. Agashyira ku munwa rwose iminwa ye ikoroha, akabona ntabwo babona ko isatagurika. Nagira ngo mbabwire yuko rero iyo ufashe vodka ukayisiga mu birenge bigenda bikira kunuka. Indimu mu kwaha ngo ni mutashye. Kwisiga amavuta ava mu ndimu bigabanya uwo munuko ku mubiri. Abagabo nagira ngo mbabwire mujye mwirinda gukomeza kurya ibiryo byo mu maresitora. Abo muri resitora mu ntera ibyuma, you welcome. Ibiryo byo mu maresitora burya ujye mumenya ikintu bita conservation. Hari ibintu biba bidakwiye kurenza amasaha 28 biri muri frigo. Iyo arenze biba bigomba kuvamo bikajugunywa. Hama wagenda ukajya muri resitora cyangwa muri hoteli ukaka salade, hanyuma iyo salade niba ari leti bakayikuzanira, ariko waryo ukumva uri kurya igikarito ntubizi. Izo mboga ziba zimaze hafi ukwezi cyangwa ibyumweru 2 muri frigo. Mujye mwitonda. Conservation, uburyo ibintu bibikwa muri za resitora na hoteli, ni kimwe mu bintu bituma murwara amibe zidakira. Pardon. Nabwiraga abagabo nanone kurya ibinyamafufu cyane mu gihe mushaka kubyara abana b'abahungu. Imyumbati, ibijumba, ibirayi, amateke, ababirya. Ngenda igihone byarananiye, nitungirwa icyakara akumbati ndakarya nkagasomeza amata, ariko ibiryo byanjye buriya njye ni igitoki. Nuko igitoki iyo ari kibisi ndagitonora nkagihekenya, iyo hari umuriro ndacyotsa nkakirya kiri cyonyine, cyangwa giherekejwe ntacyo bimbwiye, gipfa kuba ari igitoki. Ubundi ni igitoki n'ubunyobwa, ngibyo byanjye ako kanyige nkakaba kari aho ngaho, cyangwa se igitoki n'ubunyobwa. Nuko ariko ababasha kurya nk'ibyo nk'ayo mateke mwajya muyarya, mukarya ibyo birayi by'umwimerere, mukarya ibyo bijumba. Abagabo mu gihe mushaka kubyara abana b'abahungu mujye murya ibiryo bikomeye, muzajya mubabyara. Nurya ibiryo bya reja byoroshye, muzajya mubyara abakobwa. Ibiryo by'ibintu usanga ntazi uko bimeze, mukaranga udufiriti, mugakaranga utuntu, mugashyiraho akanyama,
muzabyara umukobwa, abakobwa muzababyara ari 20. Ikindi abagabo ntimukajya musaba abagore banyu kubabyarira abahungu nk'aho ari bo babishyiramo, ahubwo yakagombye kubaza impamvu utabafite. Hariho n'izindi mpamvu nyinshi. Akandi kantu nagira ngo mbabwire, mujye mukunda abagabo mujye mukunda kunywa ikibuto cy'avoka kuko bibavura, bibarinda kurwara canal prostatique, umuyoboro wa prostate biwurinda kurwara. Ikibuto cy'avoka ni ukukinywa mu ifu yacyo, nababwiye uko bagikora, kandi bibarinda mauvaise cholesterol, ni ukuvuga ya cholesterol ibazonga y'amavuta menshi. Ikibuto cy'avoka ifu yacyo kuyinywa nk'amajyane mu cyayi, kuyinywa mu mazi ukayiteka nk'amajyane ukanywa, washyiramo isukari, washyiramo ubuki, wanyweraho uko wabishobora, bizakurinda prostate wa mugabo. Ku badamu, cya mbere bifungura mu mara, bituma constipation zigabanuka, namwe bibafasha kugabanya amavuta mabi mu mubiri, ariko ku badamu by'umwihariko bituma amavangingo yanyu yongera kuyoboka, hari aho bihurira. No gukomeza aho ngaho izo nzira ziri ukwazo, ahubwo akandi kantu nagira ngo mbabwire, bantu mwese mwumva iki kiganiro, mukunde kurya tungurusumu, mukunde kurya tungurusumu, atari ukuyiteka gusa, ahubwo mujye muyifata muyisye, hanyuma uko ingana muyivange n'ubuki bungana n'uko ingana nayo, mujye munywa ikiyiko mu gitondo na nijoro mugiye kuryama. Uburozi mwanyweye mu miti yo kwa muganga no muri za farumasi n'ibiki bugenda bugabanuka. Abakoresha ARV, toxine zimaze kuba nyinshi mu mwijima ubwazo zirabica, ariko iyo unywa iyi tungurusumu wayiseye irimo n'ubuki, na kwa kundi ushobora gukora bimwe ukabinywa guhera uyu munsi, ibindi ukabibika bikamara iminsi 15 ukazabinywa mu minsi iri imbere, uba wivanamo uburozi. Iki kintu kivura na kanseri, kirayiprevena, niyo yamaze kugufata iragabanuka, ndabibabwira mbizi ndabikoresha. Hari ibiba byarasenyutse muri mwebwe, izo ndwara za kanseri zirimo zibazengereza zikabona uko zagabanuka. Ni byiza cyane, iki ni ikintu cyiza cyane. Nashaka kubaha umuburo rero, nimusohoke mu isi y'umwijima hakiri kare, nimujye ibyaro, mukora amashyirahamwe, turebe uburyo dutangira kugura imirima, duhingemo ibintu byose bikenerwa. Igihe bazaza kuduha ibintu bajye bazana ibyo dukeneye, n'ayo masukari se byo tuyakeneye, cyangwa ibyo bazaba bafite aho bagura bakoresheje ibiganza, twe tutabikora, tuzajya tubagurisha ibintu biri naturel, batuzanira ibyo dukeneye, ubundi bazanashyire hamwe. Ibyo ngibyo biragana muri ya ntambara yitwa ya Armageddon, aho abanze gushyirwa ikimenyetso mu gahanga no mu kiganza bazaba bateraniye hamwe, hanyuma n'abandi b'umwijima nabo bari hariya biteguye kugaba igitero gikomeye ku bana b'Imana, ariko batarabasha kukigaba, gutabarwa bisabaho. Uwiteka abaha umugisha barinde, Uwiteka abaha umugisha muri tekereza mu maso he abagirire neza, Uwiteka abaha umugisha barebe neza, abahe amahoro.